Kubi dunia n'ababaya bashaka kurambika umusaya, bo bashaka kuhobera ibyo Ayura, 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 ayura. Bimeze bite, my bro? Bimeze nabi. Bimeze nabi se byagenze bite? Mbese urabona bimeze neza nawe ujya undeba? Jya undabura nyine, jya undabura n'iki n'iki, dore ngo n'iki n'iki. Umudamu wawe se ari he? Wahora ni ntuzi cyagiye mu bukwe. Bigezeho neza. Cyagiye mu bukwe. Ntuzi wa munsi w'ubukwe? Bucya mu gitondo. Bwakeye turi kudunda. Jya ubwira ariko, jya umbwira, ntukanindire. Mwaradundanye? Byihorere. None yigendeye ubwo yasanze abandi bagabo. Ubuze ikibazo mfite. Ndi bwirarane. Dore reka manze nkugire inama y'ukuntu ugiye umugore wawe ugiye kumufatisha. Byenjuwe byenju ukamufatisha neza ku buryo atazongera kugucika na rimwe. Ugiye umva se ukuntu ugiye kumufatisha bwa mbere na mbere. Ugiye kugura ikariso y'icyuma kandi nayo ifite password. Noneho ujye ushyiramo password kugira ngo bariya abagabo bamukorakora banamushaka n'iki n'iki. Wapi? Kandi nawe wibuke ko ugiye gufata umwanzuro nk'inama. Cogame ntuzi ibyo yakoze. Ongera usubire. Cogame uzi ibyo Ongera yakoze. umva. Ugiye kugura ikariso Mwana wume y'icyuma. y'icyuma. Y'icyuma walayi rwanyonga ukamwambika do hehe no kongera gukorakorwa. Ajya ngo nzashyiraho password. Password. Ntabwo bazayiborokora. Ushyizemo urufunguzo, ushyizeho urufunguzo barucurisha abantu benshi igihe no bazi. Nzashyiraho password. Password. Noneho rero ugiye gukora inama bita coga murayizi. Coga imyanzuro yafashe. Nawe ugomba kuyifata. Dore ubu ngubu, dore umugore wanjye, dore ikintu turimo turapfa. Murabizi ko abagore babahaye ijambo, babahaye intebe yo kugira ngo bayicareho, none ubu basigaye bayihagararaho. Bayihagararaho? Bazabasha ubundi buriya umugore kuba barabahaye intebe bakayihagararaho. Ubundi bakagombye kubashakira sheza. Yahagarara nabi akagwa. Mwese baradukora mu matwi amaso imitunu bayishyize mu kirere, barimo baradukubita. Ubundi baradukubita baratubyaye. Dore rero iyi nzoga iyi ngiyi bayita.